ni inkuru ibabaje cyane, ni inkuru y'incamugongo, ni inkuru mu by'ukuri iri gukomeza gushengura imitima y'abantu benshi bari kugenda bamenya iby'aya makuru. Uribuze kuza kwa wanyihanganira, ndumva nacitse intege. Mwabantu mwe, uko uyu mukobwa yitabye Imana, amakuru ari kugenda amenyekana ku bantu benshi cyane. Abantu benshi bari kugenda bamenya iby'aya makuru, bari kugenda basuka amarira. Ni umukobwa witwa Diane, ngira ngo urabona ko yari mu kigero cyo gushyingirwa, mu kigero cyo gukora ubukwe, ariko ibintu bije kuza kuba byamubaho biteye agahinda ndetse bishenguye imitima y'abantu benshi cyane. Reka mbere yuko nkugezaho iby'aya makuru, mbanze nkuradikire, ubanze urebe munsi y'ivideo, urebe ayo magambo atukura yanditswemo ngo subscribe, hanyuma uyakandeho. Nitujye dushyiraho inkuru, wowe ujye uba mu ba mbere bagenda bazikurikira gatanu kuri gatanu, hanyuma reka nkwereze ikaze. Ni inkuru ibabaje cyane nk'uko nari maze kuba nabikubwira. Ni inkuru y'akababaro, ni inkuru y'incamugongo ku bantu benshi bari bazi Diane, bitewe n'ibintu bije kuza kuba yamubaho. Diane apfuye urupfu rw'amarabira ndetse runababaje cyane. Ni umukobwa wagize gutya, ngira ngo wenda urabibona kuri iyo screen yawe, akundana n'umusore witwa Claude, ngira ngo banagize gutya, basezerana no mu murenge, ngira ngo wabibonye kuri iyo screen yawe, aho bigaragara ko mu by'ukuri afashe ku idarapo, aho ubona ko mu by'ukuri yari yaramaze gusezerana n'uyu mugabo we witwa Claude. Hanyuma ubukwe bw'aba bombi bwari kuri iyi tariki ya 22 z'uku kwezi kwa 10 muri uyu mwaka w'ibihumbi 2022. Kugira ngo ubyumve neza, ubu turi ku itariki ya 21, ubwo n'ejo kuwa gatandatu harabura umunsi umwe. Donc apfuye mbere yuko, mbere h'umunsi umwe akora ubukwe, akora mariage. Dore ko mwabantu mw'ibintu muriho murabyumva, yitabye Imana ejo afite ubukwe. Ejo inshuti, imiryango baratumiye. Donc ejo hari imihango yo gusaba no gukwa, ejo hari ugusezerana imbere y'Imana, hanyuma Claude agatwara umugeni we yakunze. Ariko ibintu bibaye biteye agahinda, n'ibintu bibabaje cyane, ibintu byabaye kuri Diane. Mwabantu mwe, biri gukomeza gushengura imitima y'abantu benshi bari kugenda abamenya ibyo rupfu. Benshi batese ikimwishe ni iki? Ese yitabye Imana gute? Ese mu by'ukuri bimeze gute? Ni umukobwa witondaga, ariko kuri ubu ngubu haragwigwiswa amakuru, ngira ngo wenda hari benshi bagize batese ko yitabye Imana by'amarabira, wenda yakoze aksida, yari asanze arwaye. Donc byari bimeze gute? Uyu mukobwa amakuru ari ku mbuga nkoranyambaga na bamwe mu bantu bari bamuzi, bamwe mu bantu donc bababaye cyane bamenye iby'aya makuru bari bamuzi, batangaza ko uyu mukobwa ikintu gishobora kuba kihishe inyuma y'urupfu rwe ari uko yaba yarozwe, yagiriwe ishyari, hanyuma ubwo nyine bw'ibyo by'ishyari nyine bakaza kuba bamuhitana bakamuroga. N'abantu mwe, ni ibintu biri gukomeza kubabaza abantu benshi, naho benshi bavuga bati mu by'ukuri umuntu ugirira undi ubugome akumva ko yakwitaba Imana, uwo ntago aba akwiriye kuba yababarirwa n'Imana bitewe n'ubwo bugome uwo muntu aba afite. Ni ibintu bibabaje cyane, ni ibintu ubona ko mu by'ukuri biri gukomeza kuba byareza abantu benshi cyane.
ni ibitekerezo byishya ne biri kugenda bitangwa kuri uyu mukobwa. Ngira ngo hari benshi bagize bati iyi si nuko atari wacu, ati nukuri bakomerekeje, ati biragoye cyane uyu mugabo kubyakira, ati rwose uyu mugabo Claude biteguraga kubana akomere cyane. Hari undi wagize ati nukuri ubugome buragwira muri iyi si ukuntu uyu mukobwa yitabye Imana, ati ntabwo turabyakira, ati nukuri abari inyuma y'ibi bintu bagomba kubibazwa, ati ariko asigiye agahinda umugabo wiwe, ati ubukwe bwe disi bwareje, ati birababaje cyane umukobwa. Nukuri birababaje cyane ukuntu uyu mukobwa yitabye Imana, ati nukuri Imana imwakire mubayo. Ati are you sure? Ejo uzi ko uyu mukobwa ari bwo yari afite ubukwe, nabonye na save the date. Ati nukuri Imana ikomeze abasigaye. Ati ariko Satani aho yaririye ntabwo arahaga. Ati mbega umukobwa mwiza, ati nukuri Imana imwakire mu bayo. Yo ariko mana hari inkuru ntinya kumva iyo kubona ati rest in peace irimo arira cyane, ati ruhuka mukobwa mwiza, nkubwo koko uwo muhungu nawe mbuze icyo mvuga, Imana gusa imukomeze cyane. Ati Imana imutuze heza, ati yo my classmate, ati rest in peace. Arangije ararira cyane, ubwo uyu ni umuntu biganye, ndati yari afite mariage ejo, ati nukuri bari bari no mu myiteguro bazi ko agiye kumererwa neza, ati shawe, ati mbega ubugome, ati sibaga nta kinya. Pole nukuri tuje dushima Imana, ati ariko uyu mukobwa uburyo yagiriwe ubugome, ati birababaje cyane. Ndati amashyari azarikora, ati nukuri abantu bishi nyuma y'urupfu rw'uyu mwana w'umukobwa wari umugeni witeguraga gukora ubukwe ejo, ati abo bantu bose bagwire kuba babibazwa, ati rest in paradise, ati Claude yihangane, ati sirarengana abatuye, ati nibo babi urumva yagiriwe ubugome. Ndati nukuri rest in peace, ati pole pole, ati nukuri ibi bintu birababaje cyane, baze ko uyu mukobwa muzi Diane, ati nukuri yari umwana mwiza, ati Imana imuhe iruhuko ridashira, ariko abagome ku isi koko, ati aba bakozi ba Satani ubu ntabwo bararambirwa kwica abantu, ati nukuri Imana ihe gukomera Code, kandi mu by'ukuri uyu mwana umukobwa Imana imuhe iruhuko aridashira. Undi ati nukuri uyu mukobwa, ati mu minsi yashize twari kumwe, ati yatubwira iby'ubukwe bwe buzaba ku itariki ya 22 Ukwakira, ati nukuri Imana imutuze heza, ati nukuri ukuntu wabonaga ari umwana mwiza, wabonaga afite ibyishimo, ati nukuri Imana ikomeze imuruhutse neza. Ngira ngo ni ibitekerezo byinshi cyane, aho benshi bari kugenda bagaruka ukuntu uyu mukobwa witwa Diane yari afite ubukwe ejo ku itariki ya 22, mu by'ukuri ukuntu yitabye Imana ni ibintu biri gukomeza gushengura abantu benshi cyane. Ndihanganishije mfashe mu mugongo Code umukunzi w'uyu mukobwa, biragoye cyane yiteguraga kuba yakorana na ubukwe, urumva ibintu by'udutimba byari hafi aho ngaho, urumva ibintu by'amakostime byari hafi aho ngaho, ariko n'intimba gusa haba mu muryango wa Claude ndetse na Diane, abantu bari bamuzi, abantu biganye, inshuti, abaturanyi, mu by'ukuri n'intimba gusa, ni umuborogo gusa, bitewe n'ukuntu Diane yaje kuza kuba yabavamo yari afite ubukwe, cyangwa se yari hafi kubereka ibirori by'ubukwe bwe kuri uyu wa 22 z'uku kwezi kwa 10, ubwo n'ejo muri uyu mwaka 2022. Hanyuma reka abo bose mbihanganishe maze kubabwira, kandi twizere ko mu by'ukuri imirimo uyu mukobwa yakoze izamuherekeza. Mu by'ukuri ni benshi bagiye batanga ubuhamya bavuga uburyo uyu mukobwa yitondaga, uburyo like birarenze cyane, birarenze cyane. Reka twizere ko tuzamubona mu gitondo cya kabiri cy'umuzuko.
nitwa Shadure, kadukomeze tubane muzindi nkuru.